Ntabwo nangize ngo ngiye kumvugiramo. Celestin Senyuba, nagira ngo ufate ijambo ubanze ukore commentaire za kubyabajijwe, hari ibibazo byabajijwe aha, reka mbinyuzemo amaso twihuta, kuko hari abavuze bati okay, hari ababajije bati hari ntabwo ndimo kubibona. Ati none se turashaka kuvuga ko u Rwanda ruzatsinda rukamubwira ko bidashoboka. Waruzi ko iriya nambara ishobora kuba nk'iya Ukraine, ati nta mishyikirano ishoboka. Hari abavuze bati aho ushaka kuvuga ko u Rwanda rushobora gutsinda Congo, ndumva aricyo kintu nabashe ukabitira mu bibazo byagiye byandikwa biri hejuru byatambutse. Congo irusha u Rwanda les ressources, ni ukuvuga Congo irusha u Rwanda ubukungu, ubutunzi, ikarusha n'abantu, icyo twakwita manpower. Nta nubwo twagereranya, kuko Congo ifite abaturage barenze miliyoni ijana, ariko u Rwanda rufite abaturage miliyoni 12, banashonje twahoze tunabivuga. Ariko muri Congo wenda nubwo baba bashonje byaba biterwa na disorganization, naho ubundi Congo ni igihugu cyagombye gutunga Afurika yose uko yakabaye. Ibyo twumvikana ni ukuvuga ko dans le long terme u Rwanda ntirushobora gutsinda Congo, ariko dans le court terme u Rwanda ubu rurarusha Congo imbaraga, kubera ko nakoze nkubwira ko bamaze nk'imyaka irenga 10 bategura ingabo. Ariko Congo yatangiye gutegura ingabo ari uko haje iyi ntambara ya M23, nibwo batangiye gutegura ingabo. Serge, umuntu wari suriye tona iriya 10 ans ubu ngubu agomba kuba ari kapiteni cyangwa major. Aba rero nibo bayobora imirwano iyo habaye intambara, abakapiteni n'abamajoro nibo bayobora intambara. Congo wabonye ejo bundi barokwitaga des fantassins, des jeunes hommes qu'on a recrutés, wabonye muri Nord Kivu, bariya ntabwo bashobora kuba majoro muri uyu mwanya, ntibashobora kuba kapiteni muri uyu mwanya. Ni ukuvuga ko Congo ifite igihe kiri imbere imyaka isaga nk'ibiri cyangwa itatu itarabasha kuba yahangana de gara a egal na RDF, nicyo bivuga d'après moi. Donc kubera ko u Rwanda rumaze imyaka muri make, uravuga ngo gutsinda kw'intambara ni abasirikare bafite capacité, bafite intelligence ihambaye, capacité, donc ibyo byose birakonta kugira ngo westime ushaka gutsinda intambara. Yes, donc ubu ngubu rwambikanye Congo yatsindwa. Ni ukuvuga ko wenda RDF ntabwo yagera Kinshasa, ariko ishobora nko gufata abasirikare ba Congo yohereje muri Nord Kivu bakaba encercle. Ibyo bintu bibaho, nakwibutsa ko hari ingabo za Egypte 2015 Israel yafatiye muri Sinai bakabisha inyota, babafatiramo muri Sinai mu ntambara baheruka kurwana yo muri 1973 yitwaga Yom Kippur. Noneho babisha inyota n'inzara, haba desintervention basabira, kuko ikibazo intambara yarangiye, ikibazo cyabaye imanitari, bavuga bati abantu barashize inzara irabije. Ibyo bintu Congo igomba kwirinda kugwa mu mutego nk'uwo nguwo, kugira ngo ingabo zoherejwe muri Nord Kivu kurwanya M23 zifatwe. Urabyumva Serge? Donc recapitulation, ni ukuvuga ko a long terme u Rwanda rudashobora gutsinda Congo, ariko a court terme ubanza aricyo gituma abanyekongo barimo batuno turu dipo bagahamagara bariya ba East African Regional Force, bagahamagara meme na Angola batabaza, kubera ko batari pre. Congo ubu ngubu ntabwo iri pre yo kuba yahangana na inyeshyamba ziyitwa M23, kandi atari M23. Ikindi kintu abanyekongo n'abandi batumva bose bakwiye kumva ni uko ikibazo cya M23 cyaba ari ikibazo interne o Congo. M23 yaba ari abanyekongo, ni ikibazo interne. Me ubu ngubu ibigaragara ni uko ikibazo cyo muri Nord Kivu cyabaye un probleme regional kubera l'intervention y'abari abantu bose. Donc ikibazo cyo muri Nord Kivu ni regional, mais icya M23
ni problème interne ariko kubigaragara Congo n'est pas capable de découpler ikibazo cya M23 n'ikibazo cy'intambara iri muri Nord Kivu il pose un problème régional kubera l'intervention y'ibihugu byo mu karere donc il faut kumva ikibazo muri iyo sens donc aha rero nagira ikindi dukwiye kureba cyane kugira ngo twumve neza ibintu bibera hari ahantu ni ukureba les faiblesses ziri muri leta y'i Kinshasa muri leta y'i Kinshasa harimo za faiblesse twakwita structurelle bidama y'igihugu cyatewe abantu bose baba bifuza ko abantu bose bajya inyuma y'ubuyobozi bw'igihugu me uko tubizi tunabyumva hari abayobozi ba Congo barimo abavuga rikijyana bemeza ko Tshisekedi ari umuswa ko yagiyeho mu buryo budafututse ejo bundi dayere yaguye mu mutego wo gukora enromanima electoral enromanima igamije kugira ngo azongere atorwe ejo bundi byerekanaga neza ko iriya enromanima yakoze yerekanye ko ikibazo cy'intambara iri muri Nord Kivu ikibazo cy'abari abantu a million de francs bari muri Nord Kivu ko ari ikimuhangayikishije ari ukuzongera gutorwa ko kiriya kibazo ari sekonde urumva iyo ni faiblesse mbi cyane sinzi ukuntu abantu bavuga ko twabone iyo ni opposition ihanganye nawe ibimushinja ukeka yuko kuba opposition ari byigendera nayo ishaka kugira ngo izabone kampanye elektorali izabone sloga yazakoresha mu gihe cy'amatora ntabwo ukeka ko ni strategi abanyapolitiki bakoresha kugira ngo bafaiblisse opposa wabo mu yandi magambo bimeze nka bya bindi by'iwacu abantu bibazaga ko ngo hazaba amatora y'inkotanyi zigatsindwa n'icyo byose c'est un piège dans lequel le président Tshisekedi s'est engouffré complètement donc il y a romaniment yerekanye neza ko ikimuhangayikishije ari ukongera gutorwa ko ibintu byo muri Nord Kivu ari ikibazo yego ariko ari ikibazo secondaire devant la priorité yo kongera gutorwa none yari gukora iki sans couper ntaguce mu ijambo yari gukora iki wowe ubona cyari gutuma bigaragara ko none ikibazo cy'intambara kiri prioritaire erexika za secondaire gushaka un consensus national ko yarayikoze iyo sacre baramushyigikiye kuri Flora Rwanda non gushaka un consensus national byagombaga kumusaba par exemple kurometa les élections à plus tard nyuma y'intambara bakabanza bakarangiza intambara d'abord buriya natwe iwacu mu Rwanda iyo bikorwa bityo kubanza kurangiza intambara mbere yo gushyiraho amaparti ibintu biba bimeze ukundi aho rero wenda bagenzi bajye banyihanganiye gato mwereke ibyo bintu byaratekerejwe nkeka ko aba opoze bavuga ko ufaki ashaka kwitwaza intambara akaraporta amatora ibyo bintu byarakoreshejwe nabyo bavuga ko gushyira Nord Kivu ituri muri etat de siège ari strategi kugira ngo amatora ya 2024 atazaba azitwaze yuko hari ikibazo cya insekirite muri leta ya Congo ashaka kubanza gukemura ni nacyo kintu rezopoza bamushinjaga akoze iriya remanyama yakoze nawe uti yakoze ibintu byo kugira ngo abanze atsinde amatora ntabwo intambara yabaye priorité plus que politique ye yabaye Biyankubwiye ni amakuru aturuka i Congo la plupart du temps twumva ibyo abayobozi ba Congo bavuka abayobozi ba guverinoma me abayobozi bandi ntabwo bavuga exactement comme Tshisekedi bo bavuga ko dayere barega Tshisekedi ko intambara yari Tshisekedi yagerageje mu bwumvikane butumvikana batumva neza avec le président Kagame ko kubona basigaye barwana ko bitumvikana ko ari ibintu iriya ntambara yo muri Kivu en fait ntabwo nta casus belli giziba casus belli ni ukuvuga ikintu cyateye iriya ntambara ntawe ukizi ni intambara yabaye itabaye déclaré imeze justement nk'iriya y'iwacu kuko u Rwanda rwatewe nta Uganda ntigeze tudeclare intambara twari tuzi ko Uganda ishaka ko abanyarwanda bari muri arume ugandeze bafata ubutegetsi mu Rwanda ariko ibyo ntabyigeze bivugwa
aruko yari ariyo yari objectif ubu ngubu objectif ya M23 biya bavuga uziko Serge bamaze guhindura imvugo kangahe babanje kuvuga ngo bararwanira uburenganzira bwa bageza aho bati no guhagarika genocide ubundi bagenda bahindura imvugo kibazo cy'ubutaka bw'u Rwanda bwatwawe na Kongo ubutaka ngo bagenda bahindura imvugo nuko se ibyo birakubwira ko objectif yabo nyakuri nta bihuriye n'ibyo bavuga urabyumva nkuko objectif nyakuri y'inkotanyi zitera u Rwanda yo gufata ubutegetsi kandi bakabwiherera bwose ntabwo byigeze bivugwa bavuga ko ari ugucyura impunzi none gucyura impunzi kuzana demokarasi ibyo bavugaga byose nta na kimwe tureba ahubwo ikigaragara ni uko nyine ubutegetsi babufashe kandi bakabwiharira kandi bikaba bitarigeze bivugwa none no muri Congo ibyo bashaka ni biriya byacitse Kagame igihe yari muri Afrique du West avuga ko ngo hari ubutaka bw'u Rwanda abakoloni bahaye Congo alors que ibyo nta byigeze bibaho mu by'ukuri Serge uko u Rwanda rungana ubu ngubu rubikesha abakoloni hari za territoire zo mu majyaruguru y'igihugu cyacu no mu burengerazuba cyane cyane hariya muri region ya za Gisenyi ndetse na za Cyangugu izo territoire ntabwo umwami w'u Rwanda yazikontrolaga izo territoire rero zagaruwe n'abakoloni u Rwanda rwazihawe n'abakoloni ntabwo ari territoire z'u Rwanda bahaye Congo icyo tuzi nuko bari bavuga ikinyarwanda yego bavuga ikinyarwanda ariko ntabwo bigize baba territoire rwande kuko u Rwanda rwateraga yo rugiye kwiba kwiba inka nicyo bakundaga kwiba cyane cyane kuko ari byo bintu byari bifite agaciro muri kiriya gihe nta kindi ntabwo Masisi ntabwo yigeze iba iy'u Rwanda me nyine buriya Kagame byaramucitse perezida Kagame byaramucitse arabivuga byatangaje abantu benshi cyane ko bumva ko avuze ibyo bintu kandi we yasaga n'umuntu umwarimu we urimo asobanurira abanyeshuri agira ngo asobanurire abantu bo muri Afrique du West ntabwo bayobewe ko les frontières zasizwe n'abakoloni Afurika yose yumvikanye ko zitagomba gukorwaho zigomba kubahirizwa imipaka yasizwe n'abakoloni Afurika yose yabyumvikanyeho kubera ko uko ibihugu byacu bimeze bya Afurika 54 hari abaturage ba za Royaume cyangwa za Empire za kera bari mu bihugu bitandukanye Serge nakubwira ko uribuka ko burya abakongo baba muri Angola muri Congo Kinshasa no muri Congo Brazzaville abantu bitwa abateke baba muri Gabon muri Congo Brazzaville no muri Congo Kinshasa urabyumva aba Hausa aba Peul baba mu bihugu byose byo muri Afrique de l'Ouest donc bintu byo kuvuga ko ari ukujya kudefenda abantu bavuga ikinyarwanda cyangwa kujya kugarura territoire ako kantu kariyo byaramucitse yarabivuze nubwo byatangaje abandi bayobozi bose ariko ubu ngubu M23 ntabwo bivuga ibyo bintu tugomba kubyitonda nicyo gituma nkubwira ko M23 ni un problème interne muri Congo mais intambara yo muri Kivu yo muri Nord Kivu ni un problème régional ni ukuvuga rero ko ibibazo bigomba kubonerwa umuti binyuze muri diplomasi muri burya diplomasi ni ukuvuga les puissances zifite un intérêt iyi n'iyi muri kiriya kibazo kubiganiraho izo puissances ni izihe les puissances anglo-saxon ubwongereza na amerika barimo baradenonsa baravugiriza induru buriza Kagame bamusaba kuvana ingabo ze muri kariya karere ntabwo Ubufaransa ntabwo ndumva buvugwa ko ari bwo bwa buri inyuma ya M23 bar RDF nerutse kubwira indi radiyo mbabwira ko nkeka ko RDF yari kuri imbaraga ndani mu monarchie du Golfe kuko RDF imbaraga ikeneye ni financement yo kugura ibikoresho
ntabi keneye manpower ifite manpower nakoze mbikubwira nakubwiye ko RDF imasi imyaka 10 isohora abasuriye tuna barenga 700 ubu ngubu abo yasohoye iriya 10 ans bamaze kuba major donc RDF ifite manpower ubu icyo wenda ishobora kutagira ni amafaranga yo kugura ibikoresho kuko badafite ayo mafaranga ntabwo baba bafite imbaraga zingana kuriya zo guhangana n'ibihugu byose byo muri aka karere ibihugu bya Afurika yo mu burasirazuba n'ibihugu bya Afurika yo mu bumanuko aho ngaho tugomba kumvikana ni ukuvuga rero ko Congo n'ibyo bihugu byose bifasha bagombye gushaka aho imbaraga za M23 na RDF zituruka hakaba négociation à son niveau une négociation multilatérale kubera ko ntabwo byaba byiza ko Congo yi Rwanda rwihererana na Congo kubera ko Rwanda na M23 ubungu bigaragara ko ari une même entité ahubwo ko hakwiye kuba une négociation multilatérale hari nabandi kugira ngo bashobore kuba bagera ku kuri anakor yazana mahoro aho kugira ngo bagire kuri anakor équilibré iturutse muri situation yuko Congo ntagate gifite kandi ari igihugu kinini gifite ubutunzi intambara zose zi Congo Serge ubanza twarabivuze inshuro nyinshi muri ibiganiro intambara zose zi Congo ni intambara zishingiye ku butunzi bwa Congo ntago ari nta kindi nta yindi rezo yazira intambara zose ari intambara ziri zo muri 1967 cyangwa n'izungubu cyangwa na kiriya gihe cyo muri 2012-2013 ibyo byose biterwa n'ubutunzi bwa Congo ntabwo ubutunzi rero bwa Congo ntabwo ari umuntu abo byinteresa abo bw'interesa ntabwo ari sonoma Rwanda Rwanda ni commissionnaire gusa abo byinteresa n'abashobora kugira icyo babibyaza ni ukuvuga les pays industrialisés zikeneye buriya butunzi kugira ngo zikomeze zibe ara ibyo bihugu bikomeze bibe ara point du développement international de la puissance y compris la puissance militaire kira bakomezagaho cy'amagambo ya Kagame muri Benin umunyamakuru uhagarariye Radio France Nationale kamanda Kinshasa we yashimangiye ko Kagame atigeze agira education nziza atigeze yigishwa biriya bintu kuko we yavuga ati byarigishijwe mu mashuri twari tubizi uko nyine abakoloni bakase imipaka uko Congo Belge yariteye Royaume y'Abadage ko yariteye yabisobanuye ati Kagame ntabwo yigeze agira yigishwa neza cyangwa ngo agira secure education ku buryo amenya neza histoire yari muri Congo karagaciyemo wenda ne kubizaho nyuma ariko niko bimeze ndagira ngo turangije kuri iyi ngingo y'ikibazo cya Congo ku uko abasesenguzi babibona noneho wenda nsoma ubutumwa bwabo sigaye tuze kubusorezaho ko ni ingingo ndende n'ubu nakoze mushobora kugira ngo twihute bitewe na technique twatakaje umwanya mwinshi muri kino kibazo reka twumve iyo audio mbere ko dukomeza on veut faire pression seulement à la RDC d'accepter une solution politique mais cette même pression on la fait pas vis-à-vis du Rwanda au sein duquel il y a aussi les vis-à-vis de l'Ouganda, au sein duquel il y a aussi les ADF. Je crois que la pression est importante. Cette pression doit être interne par la RDC en renforçant l'autorité de l'État dans cette partie, en réorganisant l'armée et les institutions concernées, mais aussi interpeller la communauté internationale ou régionale face à ses responsabilités parce que c'est cette communauté régionale qui a été, si vous voulez bien, parrain de cet accord, la feuille de route de Luanda, sous la médiation du président Lorenzo. Et aucun état de cette communauté n'a levé une seule voix pour condamner les récents propos du président Paul Kagame. Donc la pression ne viendra pas de la communauté internationale. Si cette pression viendra, c'est au regard de ce que l'État congolais aura mis en place pour pousser le Rwanda, parce que c'est le véritable interlocuteur de la RDC, pour pousser le Rwanda à la table de négociation. Je vous donne quelques cas qui peuvent pousser le Rwanda. Nous pouvons
stopper, suspendre notre participation à la East Community Africa. Nous pouvons suspendre notre participation à la francophonie. Là, c'est pour inviter la France à hausser un petit peu le ton. Nous pouvons suspendre notre participation à la CIRGEL pour amener toute la question au niveau de l'Union africaine. À ce moment-là, sur la table, nous nous mettrons tous et cette évaluation pourra avoir lieu. Si à ce moment-là, l'État congolais ferme carrément ses frontières avec le Rwanda parce que l'agression est avérée, Paul Kagame l'a dit clairement, qu'il vient pour chercher les terres, si nous suspendons notre participation à East Community Africa, nous suspendons notre participation à la francophonie, ce sont les quelques éléments diplomatiques de pression à l'interne et inviter tous les éléments, je veux dire tous les États qui sont partenaires de la République démocratique du Congo à travers leurs ambassades à Kinshasa, de hausser leur ton, de condamner le Rwanda. Et nous pouvons, vous ne pouvez pas aujourd'hui, à l'époque où nous avons vu les choses arriver, vous ne pouvez pas travailler, avoir des relations diplomatiques avec Israël si vous ne reconnaissez pas le génocide et tout ce qui s'est passé en Allemagne. Nous aussi, nous sommes à plus de 10 millions de morts. La RDC doit quand même avoir un narratif et une diplomatie pour savoir convaincre tous les États qui sont partenaires de notre pays de dire, tiens, vous voulez venir en coopération chez nous, mais nous avons un problème existentiel. Nous ne savons pas avoir accès à tous nos territoires parce qu'un voisin soutenu par une grande partie de la communauté internationale déstabilise le Kivu. Donc, qui est notre allié parlera aussi en notre nom. Il faut qu'à un moment donné, qu'il y ait une diplomatie de coopération, mais une diplomatie de condamnation. Celestin Sengyumva, urumva uyu musesenguzi diplomasi ya condamnation nkuko anabishimangira ati nta gihugu na kimwe muri EAC muri bihugu by'umuryango byari byakondana Leta y'u Rwanda byari byakondana Kigali aka kantu ntabwo nakibukaga kandi ibihugu by'amahanga byinshi bikondana Leta y'u Rwanda imiryango mpuzamahanga irakondana Leta y'u Rwanda ibihugu bikomeye muri Conseil de sécurité birakondana Leta y'u Rwanda nta gihugu na kimwe muri EAC cyari cyatunga gatoki Leta y'u Rwanda uyu musesenguzi ibyo avuga mesezi azikwiye gufatwa na Congo Kinshasa wabuze ikigikiye cyangwa wabuzumva neza niba azagira impact kugira ngo babashe kumva ikibazo gihari kuko aravuga ati twava muri francophonie twava muri East Africa twava muri ICGL twafunga imipaka twakora ibi donc urumva hari ibintu bimwe murimo guproposa bya bikwiye gukorwa kugira ngo Congo yongere yihe ijambo cyangwa akarere kabone yuko noneho cya kibazo gikomeye ibyo urimo kuvuga urumva bifite icyo byatanga oya ntacyo byatanga ibyo uyu musesenguzi avuze nabyo ntacyo byatanga urugero wafunga imipaka ute RDF iri masi umupaka wafunga ute umupaka hagati y'u Rwanda bavuga za frontiere ofisiyeri zizwi zitambuka abaturage buri munsi ntabwo byabashobokera ndakubwira ko Masisi iri inyuma ya Goma dans l'hinterland donc à l'intérieur du territoire congolais ntabwo wafunga uvuga ngo ufunze umupaka alors que RDF na M23 bashobora kwafixia Goma ntabwo byaba ari realiste ibyo kuvuga ko bava muri za organisation régionale utarajya kuki umupaka ngenyeka ko wenda ufunze frontiere grand barrière petit barrière bari abanyarwanda babirubavu bajya muri Goma guca inshuro ntibabashe kujyayo ugafunga rusizi ya mbere rusizi ya kabiri ugafunga ibuvira simpazi sinzi uko bahita izo frontiere officielle zizwi abanyarwanda ntibongere gutraversa n'abakobwa ntibongere gutraversa ukeka yuko nta kibazo nta sinyale bya sending ku bakuru b'ibihugu babiri ntabwo bashobora kuhafunga parce que nyine RDF iri à l'intérieur ni ukuvuga ko hagati ya Goma na Gisenyi niyo Leta y'Kinshasa yavuga ngo irahafunze RDF yakomeza kuhafungura uranyumva kubera ko deja bari hirya RDF iri hirya ya Sake aho bita ku Isake ntaho bihuriye na Sake ariko kuhafungura uvuga ko ni ugufata Goma bagafungura frontiere oui exactement donc va ko baramutse bakinije ibintu byo gufunga umupaka baba baprovoka RDF ngo ifate Goma urumva donc ntabwo ce n'est pas raisonnable ikindi
kuvuga ngo barasha bava muri East African Community no muri ICGLR nabyo ntacyo byabamarira kubera ko ahubwo kugumamo ari byo byabaha de moyens de pression kugira ngo par exemple izo za organisation zikonda no Rwanda cyangwa zirususpande Serge nakwibutsa ko ejo mundi muri bibi bihugu byo muri West Africa Guinée Burkina Faso na Mali bakoze coup d'état habaye za coup d'état Union Africaine irabasuspanda bakoze ils ont fait un changement de gouvernement inconstitutionnel un changement et d'akurikije amategeko itegeko nshinga ry'ibihugu byabo Union Africaine irabakondana gutera ikindi gihugu RDF kugira ngo u Rwanda rutere Congo c'est un crime plus grave c'est un crime international Serge gukuraho leta ntabwo ari un crime international mais gutera igihugu c'est un crime international ata gukuraho leta ntabwo ari crime international ko gutera igihugu ntabwo ari crime onje bisubire mu numve gutera igihugu ntabwo ari crime international gukora coup d'état ukavanaho ubutegetsi bwa président Alpha Condé cyangwa ukavanaho ubutegetsi bwari civil bwari muri Mali cyangwa muri Burkina Faso c'est un problème interne un changement inconstitutionnel de gouvernement mais gutera ikindi gihugu donc violer une frontière internationale bioni c'est un crime international urumva ko kugira ngo Union Africaine isuspende biya bihugu ariko yego suspende Rwanda ariko rwakoze amarorerwa au niveau international yumengero kubera kimwe 90 mutashizo pression ngo basuspende Uganda cyangwa bakiro pressa kuko inkotanyi zateye ziturutse muri Uganda kuki mutabikoze muri uyu wango mugira icyo musaba gususpanda Uganda cyangwa kwifatira mezire za ekonomi n'ibindi byose mwari gukoresha ntabwo twashoboraga kugira icyo dukora au niveau de l'ambassade burya za ambassade zitegekwa na twategekwaga na Kigali twakoraga raporo ya Kigali nibo bafataga decision donc twebwe nta on pouvait rien faire birenze kubaha un rapport de la situation nta bindi donc uziko rero I Kigali bagezeho bakajya babanje kunyine kuvuga uziko bigitangira bavuze ko batazi no wateye wari we nyuma nibwo baje kumenya ko bari bateye bari biyise Front Patriotique uziko le président Habyarimana yabitaga ko ngo ari inyenzi z'isi inkotanyi nuko bavuga ko nyine muri iryo jambo byavuga ko ari abanyarwanda bateye igihugu cyabo c'est différent naho ngubu muri iyo situation ya Nord Kivu l'ONU les Américains abanyaburayi bose bavuze ko ari RDF kubera ko babona bambuka ariko bo bakavuga bati sitwe mwabonye bati ntabwo ari twe mwabonye ntabwo twa ngo twize twambuka donc mais ikintu gitangaje ni uko malgré ko RDF a violé une frontière internationale entre le Rwanda et le Congo igakora ikintu twakwita agression n'abanyekongo n'ubanze ariko bivuga Union Africaine itigeze basuspanda les communautés régionales u Rwanda na Congo birimo arizo East African Community ntago yigeze isuspanda u Rwanda nta nubwo irukundana d'ailleurs umvise ko igihe ya nama y'Bujumbura yabaye Bujumbura le secrétaire général wa East Africa yakoze un communiqué abanyekongo bavuze ko ngo yakoze un communiqué itandukanye n'ibyavugiye mu nama urumva ko nyine u Rwanda rufite des sympathies au sein du secrétariat ya East Africa indi communauté régionale nayo itarigeze ishaka gususpanda u Rwanda ni iriya communauté de l'Afrique centrale yitwa CERC mu cyongereza ubanza yitwa ECAS iyo communauté nayo ntabwo yigeze susponda u Rwanda urumva ko igituma batabikora nuko aho c'est une forme de pression sur le Congo Congo igomba kuba ibisaba bakabona ibiti mu matwi ni ukuvuga ko donc baba batinya u Rwanda baramutse babikoze cyangwa baba bataramenya ukuri ndizera ko bakuzi none ukuri baba bakuzi bagatinya gufata icyemezo cyo gukundana u Rwanda baba babaye ingata time y'iki no kureba aho forces zerekeza
harimo kureba aho forces zerekeza mais nyina kubwira ko nkeka ko biterwa naho bazi u Rwanda rukuri imbaraga nimisho nicyo niko nkeka bazi aho bira naho ndi kubwira ko intelligence zo mu bihugu zo muri za eta majoro no muri za ambassade uko za ambassade bafite bihugu bihugu byacu bifite za ambassade hirya no hino bazi cyangwa bakeka bafite ahantu bakeka ko RDF yabikura imbaraga M23 yabikura imbaraga akaba aribo batinya par exemple ngo he nkurugero baramutse bavuga bati amafaranga RDF ikoresha yavana muri Qatar l'Emirat du Qatar. Hari ibihugu byinshi bifitanye amasezerano y'ubufatanye mu by'imari na Qatar. Bakaba Qatar ikabwira ati nimudafasha inshuti yacu u Rwanda y'amasezerano ngo twari dufitanye natwe bigomba kuba byatugora gukomeza kuba finansa muri ibi n'ibi. Qatar ifite amafaranga menshi cyane. Qatar ifite c'est une puissance financière igenda ikagura nka une équipe comme le Paris Saint-Germain kuyigura en payant cash. Hein? Donc, uri imagine nko u Rwanda rufite une équipe à Londres. U Rwanda rutanga amafaranga muri amakipe nk'iyakipe bahaye amafaranga y'ama des millions. Yayihemukiye yayiteye umwaka n'uyu munsi yatsinzwe rwose ubu bara ariko ntabwo rwayigize ntabwo rwayigize nuko ukwanga kuranga gusa urumva me Qatar iyo yagatera umwaka ukatera umwaka agatsindwa urumva donc nge nkeka ko ari ikibazo aho kiri gituma u Rwanda batarususpande cyangwa ngo barukondane ouvertement urukore opposition ni ugutinya aho ziriya mbaraga u Rwanda na M23 aho izo mbaraga zituruka nge niko nkeka kubera ko nyine nk'uko twahoze tubivuga n'abandi bose barabibona imbaraga za M23 na RDF bakoresha hariya muri Nord Kivu ntabwo ari imbaraga zabo gusa u Rwanda turaruzi tuzi igihugu cyacu bafite aho bakura imbaraga cyokora Serge nagusobanuye ko imbaraga u Rwanda rukeneye ubu ngubu présentement ni yo appui diplomatique yo kugira ngo batarukundana hanyuma na appui financier naye ibyerekeye abarwanyi u Rwanda rufite hano hari ubaze ikibazo Celeste uyu Jean d'Arc wari yorati Bwana Celeste none kongerashe mu Rwanda baba bakoze crime international dans la situation actuelle Congo irashe mu Rwanda igasobanura ko ari muri autodéfense ntabwo byaba ari crime international mais ntabwo bagomba kurasa des objectifs civils donc bagomba kurasa les objectifs militaires or les objectifs militaires ikwiye kuraswa donc les objectifs militaires les positions militaires zibarasa ziri wapo ziri kibumba ziri rumangabo urumva ko ariho hagombye kuraswa en premier lieu naho bashatse nko Kongo ishatse yarasa Kigali ariko cyaba yabari en crime de guerre kubera ko Kigali ni umugi urimo abasivisiyano ryose donc yabari en crime de guerre or en crime de guerre tant crime international birumvikana ndagira ngo dusoreze ahangaha kuko urabona ikintu cyagitangiye kuryoha abantu bandika ibibazo ahangaha kuko hari aho wavuze nyine kiriya kibazo ntabwo gishubije wavuze nyine ukuntu na Xavier bikomoje ni Dawudi uko nyine FPR yaherekeje ziriya proxy za Kagame ashinga ngo zikayikuramo butu iriya proxy ya FPR kuko ni Uganda yateye u Rwanda byinsi kandi uranabizi kubera iki ntakunda nation wabivuze uti mwakoraga amaraporo none ukeka yuko uko abantu abakongomani biramanta bati hari bitagenda baravuga negotiation bakavuga iki wambwira ushaka kutubwira ko muri i Kigali muri presidence wenda batumvaga uko bagomba guhangana n'iriya ntambara Celeste nyumva uravuga intambara yo muri 1996 na 1990 ya FPR intambara yo muri 1990 ntabwo nakubonaguye ko nabashubije na bakiko twebwe muri ambasade icyo twakoraga no gutanga raporo i Kigali
ariko se twenyine na ambassade New York yakora gityo ndetse na representation à Genève on a attiré l'attention des autorités ko ari une agression ariko bwo muri Washington yari kabanda cyangwa yari New York oya ambassade kabanda wanza yari ari Tripoli cyangwa Cairo ahubwo Washington hari ambassade Aloise Uwimana New York hari ambassadeur witwa Jean Damascene Bizimana bo munyacyangugo. Twebwe adisi habanje ndagije imana Jean-Marie Vianney asimburwa n'uwitwa Rukira na basimburwa n'uwitwa Mugema. Muri kiriya gihe Serge muri kiriya gihe nk'ambassadeur Mugema yaravuye muri ministère de l'éducation no muri ministère de la jeunesse ntabwo yarazi ibintu bya diplomasi en fait ibintu byakorwaga nange na Chondo ndikwabikoraga ne uziko bijya kurangira nko muri za 93 hari ba ambassadeur bamwe cyangwa ndetse nabandi bategetsi bo muri gouvernement bari batangiye guhengamira ku nkotanyi donc aho ngaho no kuvuga ko inkotanyi zakoze un travail bita ngo ni travail de sap ni na akazi ko gucengera ugateranya abantu bari muri guverinoma kugira ngo batangire barebe na ingwe ubwo nama ambasaderi Addis Ababa no ari ambasade muri Addis Ababa icyo kibazo cyari gihari me no muri guverinoma Kigali uribuka neza ko umugabo witwaga Rugenera wari ministre de finances yanze gutanga amafaranga yo kugura ibikoresho by'intambara avuga ko amahoro yasinywe ko intambara yarangiye urumva kandi uribuka ko inkotanyi zimaze gufata igihugu Rugenera yakomeje kuba ministre no kuba senateur ubu ngubu ni umuntu wibereye neza ari leta ya retraite donc iyo travail de sap Serge, yo travail de sap les ennemis du Congo barimo kwikora ni Kinshasa tuvugana. Donc mu bayobozi bari Congo bari Kinshasa harimo abakorana abakora akazi ko guca intege ingabo za Congo. Urabyumva? Ibyo twabiganireho kuwa mbere nari kumwe na Fredy Gakunzi yatubwiye ko hari abofisiye bagera kuri 40 b'abanyamurenge bavanga muri FARDC babashyira muri forces za reserve babagize abareserviste ariko ubwo sinzi naho muri Nord Kivu urumva abantu baturuka muri iriya Kivu bavuga ikinyarwanda la plupart babashyize muri forces z'abareserviste ku buryo bya tera imbaraga M23 na Kigali kubarekrita babajyana muri 23 twakomeza kuri bara twabonye ngo bajoinze ejo bundi bavuga yuko bavuye mu banyamurenge mais voilà donc hari abakora defection bakajya muri M23 mais Serge, buriya twibagirwa ko abarwanyi bo muri kariya karere bazi la region bakaba bavuga indimi zaho ariko ko bari aba constantement batavuga ururimi rwaho ntibavuga igiswahili ntibavuga n'ikinyarwanda or ziriya territoire za territoire ya Rutshuru na territoire ya Nyiragongo na territoire ya Masisi ururimi dominant ruhari n'ikinyarwanda byaba bikubwira ko M23 yevoriwa kuri tene hameze nkaho ari iwabo son chez eux ni nka bya bindi kera bajyaga bavuga ko ari ngo comment poisson dans l'eau n'est-ce pas alors ko bari aba constantement na bari ya tout ces porte parole là bavuga batazi no kuvuga sabyinyo bavuga ngo bashaka ko abari abarwanya ngo bazajya muri Sabino bira birakwereka ko iso inter étrangère Serge nicyo ntakundi bisobanura or ibyo bintu birakubwira bari abantu bazi kukubwira ko bazi la region babaze hari imigezi bazi aho bambukira bazi aho bihisha bazi hari mikoki n'ingugu bihishamo ariko ko bari iyo bavuye Kinshasa baza bari inter étrangère udashobora kubaha morali yo kurwana ku mipaka y'igihugu iyo bumva batari iwabo Celestin nagira ngo mbere ko nsoza ku maradiyo baravuga ku kibazo cy'intambara muri Sudani urabona birimo kubayo bira bintu biteye ubwoba kuna abantu barimo kwicana
Museveni ku za BBC Focus on Africa n'ahandi ati nene yagiye inama Bashir ko ibintu by'amoko muri Sudan bizakurura ishyano none dore birabaye uyu ni position Museveni ati namye ngira Bashir inama ko ibintu by'amoko bigomba kuva muri mu carte d'identité n'ibindi byose ikibazo kiri muri Sudan muri urakeka ko ari ikibazo cy'ubwoko ibintu no kubayo ndagira ngo numve uko bivuga kuko hari igihe mbere y'abankahita mfunga televiziyo kuko yumva n'ukuntu bica abantu bita mbona ngiye guhambuka bavugana ibitanyibutsa n'iby'u Rwanda kiriya cyose muri Sudani iriya konfuri urayibona ute kuko iri mu bwicanyi burimo gufata intera ya Serge ibintu byo muri Sudani ni nk'agahoma munwa ni ibintu bita gahinda ariko ntabwo ari ikibazo cy'amoko muri Sudani ni ikibazo cya pouvoir bari abasirikare bari abasirikare bamo barwanya Khartoum bakeneye ko umwe atsinda undi agafata ro pouvoir nkabiriya by'iwacu byo gufata ngo gufata ro pouvoir sans partage non bari abasirikare bakoze coup d'état d'abord birukana un gouvernement civil yari hari hanyuma bashire waruzi ko ngo nako baramurekuye ubu ngubu ari idegeye bya bamutwaye yabaye free yaba bamukuye mwibohero ah mari donc urabona rero ko ntabwo ari ikibazo cy'amoko kuko ahari ikibazo cy'amoko ni entre abantu bo muri noro n'abari abo muri sud uziko byabyaye n'iste garuka ku Rwanda baravuga ko kamera urimo urasoka muri kamera c'est bon comme ça oui ya donc byabyaye iri ya leta ya South Sudan kiba hari n'ikibazo cy'amoko naho bari abarimo barwanira ubutegetsi bose n'abarabu enfin wabonye ko arabirabura ko ariko nyine kubera l'influence de l'islam et de la langue arabe bifata nkaho ari abarabu hari abantu benshi bifata nkaho ari abarabu kandi arabirabura ubundi abarabu ni ntabwo ari abarabu nka Kadafi cyangwa nka Mubarak bari abonye ko ari nk'abazungu me bari abo muri Sudan kubera l'influence de l'Egypte justement kuva igihe cya colonisation égypto-britannique buriya le Soudan il y a cha colonisation yitwa ko ari le Soudan anglo-égyptien arabi fata nk'abarabu buriya no muri Somalie nabo bifata nk'abarabu bakoresha icyarabu kubera l'influence du Coran non mais hariya muri Sudan ni bari aba general umwe buri wese arashaka ubutegetsi sans partage kandi byatangiye kugaragara ko harimo nabo des puissances étrangères zirimo zifasha umwe n'izindi zifasha undi ku buryo rero ni ibintu biteye ubwoba kandi ngo ntabwo bigaragara ko hari waba yenda kurusha undi ngufu Donc amoko si cyo kibazo nkuko Museveni yabivugaga ku maradiyo. Ntabwo ari cyo kibazo Museveni na barashyanuka sigaye aranashaje. Aho ndo ngo none uramuzi kuko wabaye hagati we na Habyarimana uri interprete wamukubise icyumvirizo wamufashije gusemura. Muri 90 harawo numva bavuga ngo yabwiye Habyarimana guhunga i New York inkotanyi ziteye. Urakeka iyo ari advisor nziza kubwira Byarimana kwa kubuhungiro i New York? No, Museveni yagira il voulait faciliter la tâche à ses boys kugira ngo bafate ubutegetsi Habyarimana ahunge bafate ubutegetsi nta ntambara ibaye uzi ko Habyarimana yabangiye mais Serge nakwibutsa ko même les Américains bari proposer Habyarimana ubwo mu ryari mu mwaka muri icyo gihe muri bari muri assemblée générale hariya bari baje gusinya amasezerano ya la convention internationale sur les droits de l'enfant n'ama ya UNICEF n'abanyamerika babwiye Habyarimana bati ubishatse bakwigumira hano no kuvuga ko même les Américains bari au courant ya kiriya gitero cy'inkotanyi non seulement ils étaient au courant mais ils étaient en faveur y'igitero cy'inkotanyi bifuza ko inkotanyi zitsinda atari uko bangaga u Rwanda ahubwo ari uko barebaga Congo barebaga ubutunzi bwa Congo intambara yo mu Rwanda burya nuko wenda bitavuzwe bihagije mais l'objectif principal yego yari ubutegetsi sans partage nkuko bimeze ubu ngubu ariko cyane cyane ubutunzi bw'i Congo uzi ko kiriya gihe ari cyari igihe cya aribwo ibi bya telefoni mobile byari bitangiye bari bakeneye kurutaho
du carburant, carburant fossile, pétrole, comme le pétrole, en faveur des batteries électriques. Vous avez vu que les batteries électriques sont très importantes. Vous avez vu que les batteries électriques sont très importantes. Vous avez vu que les batteries électriques sont très importantes. Vous avez vu que barakubwira ko hano muri Amerika mu myaka 10-20 nta modoka zigendera kuri essence zari zizaba zigikorwa zigisohoka muri za usine. Ni ukuvuga rero ko buriya butare bukenewe cyane. Icyo kintu muri za negociation z'abategetsi b'Ikinshasa bagomba kukibuka ko kiri muri bimwe bituma basaburwa bohereza u Rwanda gutera Congo kugira ngo babone ukuntu bagera kuri ari amabuye agaciro bakeneye muri industry automobile. Serge, mu modoka hari mu isi hari nko muri Amerika hari imodoka zibuta abanyamerika umubare abanyamerika turi abaturage bageze kuri 300,000 dane turasa miliyoni. Hari imodoka zirenze turasa miliyoni muri Amerika. Tekereza rero Iburayi burya Iburayi ufite abaturage barenga 500,000 nabo bagomba kuzakurikira nabo bakajya bakoresha imodoka electric. Urumva ko ni ibintu bikenewe cyane kandi ntabwo bivugwa barivugira M23 ari ikintu cy'abarenga ni igikoresho cyo kugira ngo bagere kuri buriya butare sans devoir passer par les circuits commerciaux. Icyo kintu abayobozi b'Ikinshasa n'abandi bayobozi bo muri Afurika bafite ibihugu birimo ubutore nka buriya bagomba kujya bakibuka. Serge, merci beaucoup.